Kamamara akamurima ashonje ashaka icyakurura. Ateka iki? Mbese umutetse? Diane asigaye ari kugaragara. Shyira mu nshinga. Kandi nyine Mwari yashyize amakuru. Uwo musore nawe none se bamwita ka gasore ukabura akaza ubyutse mu gitondo gakomanga yibereye mu gitondo. Umunyakigali ntabwo ari uwa yega munyakigali urasetsa. Mwese nimba hano hafi yakubwiye telefone yawe. Urayikura he? Abashu biteze. Mama, umeze neza? Ya, meze neza, wowe biteze? Umeze neza, mama. Urabona mwiteretse ibikoma koko. Aya meza arasate. Ibi bikombe byandaga hano mu biki? Mama, usanga turi kunywa igikoma cyawe turasoza. Ntago ubusa hano hantu hahingutse nk'umushitsi. None se Eh? hariho agikoma? Winde Mama, serisi bizongera. Amaguru ku ntebe asa gutya se mwa mwabuze n'isano nimba mwa mwabuze amazi yo guhanagura mwebwe. Mwa mwabuze n'amaguru n'amasabune yo koga no marenge yanjye. Mama, twagize ubukeye. Kubyara abana nkamwe mana yanjye. Ibyo ari ibiki? Ni ukuri ko umuntu abigenza. Nizo mpamvu. Kubera aya meza wongera duhana. Doriya we ase mbonera amaguru ku meza yanjye erega uwo musigaje kuzajya muyafata mukayadandika ku bikombe. Wasigiwe nawe. Ntabwo wasigiwe nawe. Yarapfuye se waza musanze aho yagiye. Ese bundi mama wazaturetse papa wacu? Muzamusange nimubishaka. Turamukumbuye cyane. Mukumbeyemo ibiki? Mukumbe wenyine. Njye ndamukumbuye cyane, uzi wamunyereye. Ubundi mwana yaramubyaye cyangwa baragukunda? Birashoboka naho wowe. Njye ntabwo wari wowe wamubyaye. Izo Ubwo ni za si urasa. nzoga ziri kukuzerera mu bwonko, niko wasaze kariya gasore wabonye, kariya gasore Uriya wabonye. niwe wanjye. Eh? Uri kumundegaho nyuma. Mama, uranabizi ko sigasore agasore bakundana i Kigali cyabyumva, ahubwo uraze akuzanira inda y'ikinyendaro. Aho twazana byose we inzara y'intera mu mazi wawe. Ese muziba ibyo muzibamo urumvye mwa mwaherera. Nawe gabanya amagambo. Uranyumvira we. Udusore ngwe muri Abagabo reka ntabwo ari abagabo. Udusore ngo ni abagabo. Ubundi wowe wagiye umureka. Nta mukobwa muzima ufite, umukobwa Mwisakuza mu Wowe uri muzima nawe. Mwisakuza mu mbabarire. Gutangaza. Ako gasore kari gushuka. Vuba. Telefone yananguriye. Kuva mu gitondo muri kuvugana cya kintu na kimwe urakora. Umva ceceka. Umukozi wacu. Umva ceceka. Afusha uzagowe. Ceceka umbwire ayo maguru wamanitse ku ntebe zanjye. Wasigiwe nanjye. Ngaho manuka. Ndi wa mateka ndi buri mpamvu. Mama wandika mufuka amasweka atasoni ufite. Ceceka wowe ndakubaza icyo gikoma ubundi kibagiye ntabwo ninde baguhaye igikoma? Kirajyana na. Nta soni. Nakwe nana. Ese ko urimo ngo wanyweye inzoga ukaba uri kumwe n'igikoma cyagenze? Uzi inzoga bamuhaye ingazi? Iki gikoma kikaba kivaye. Turazi nayo hari. Urumva ubu busa bwawe. None se tureba singa ibihugu byose birahari. Cyakoze mureke mbabwire rero sibyo. Ndumva mwaramagurukiye ariko ntabwo munyene nzagenda. Yego uzagenda. Wanagenda none. Yego uzagende na twawugenda. Uzagende na swa yaragiye. Ntanagenda. Muzafatire mugendesha amapingu. Agushanyura. Nguri mama rero wamoye wapfa. Wajya ubwo butware. Byaye naraherekeje. Naherekeje abandi babyeyi.